Yes, reka twongere tubahe ikaze kuri ya YouTube channel y'Abanyarwanda Kiyo TV. Nk'uko mubizi rero tubagezaho ibiganiro biba bigezweho hano mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Rero nk'uko bisanzwe tuje ku nkuru ya Kwizera Emeline, ni saga imaze iminsi hano hanze. Ni inkuru rero yabaye trending yaba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Rero nk'ibisanzwe Emeline byabanje gusakara ko yakuruwe ishanga n'umuhanzi Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben. Niho bundi Emeline twatangiye kumumenyera. Abantu benshi ntago bari bazi Emeline ni muntu ki, ntago bari bazi Emeline ninde. Rero iyo saga ya The Ben amukurisha nk'ikimara kumenyekana nibwo Emeline yaje kuba trend. Burya Emeline twaje gusanga ari n'umukinnyi w'amafilimi. Emeline ni afite impano nyinshi zigiye zitandukanye. Rero ikituzinduye ni iki, ntabwo ari ukuvuga ibyo byabanje cyangwa izo nkuru ze na The Ben, ahubwo ikituzinduye ni ukuvuga ku ifungwa ryiwe kubera saga yabayeho yo gushinga groupe y'abantu 8 bakayita Rich Gang. Ikaba rero ari groupe yanyuzwagamo ibintu by'urukozasoni. Ni video rero bifataga amavideo bakayasakaza ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino, amavideo y'ubusambanyi cyangwa se bakajya bifata amafoto bambaye ubusa bakayasakaza hirya no hino. Rero byaje kuba bimuviramo gufungwa. Rero 7 muri abo 8 batawe muri yombi, aho bakiri gukurikirwa n'ubugenzacyaha bw'u Rwanda RIB. Ikaba ikiri gukurikirana amakuru kugira ngo barebe se aba bantu bite byabo. Rero naje kubona Rocky Kimomo nawe yagize ikintu abivugaho, aho yavuze ko ibi bintu bidakwiye habe namba. Yavuze ati ibi bintu rwose bikwiye gucika, uyu muco ugomba gucika hano mu Rwanda, kuko baba bari gusebya igihugu cyacu, baba bari gusebya abanyarwanda muri rusange. Rero nk'uko u Rwanda turi igihugu kiri mu iterambere, kiri kwihuta mu iterambere, rero ibi bintu ntago bikwiye habe namba. Rero aba bakobwa n'abahungu bakaba bamaze kuba batabwa muri yombi, ubu ngubu bakaba bari gukurikiranwa. Rero nk'ibisanzwe rero hari amakuru yari yabanje gucicikana kuri uyu mukobwa, avugwa ko yari yagaragaye amashusho ye arimo kwisambanya akoresheje icupa rya Heineken. Iyi ni inkuru rero yabaye trend, iyi ni inkuru yabaye ikimenya bose, izwi yaba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Banyarwandakazi rero, izi nkuru zose iyo ujya uzihuza uhita usanga uno mukobwa ari umunyamabara guys. Njyewe hari ikiganiro ejo bundi nabahaye ari kuvuga uburyo ki nyine arengana, ari umwere, ari harassment. Ariko guys, ibi bintu rero urumva ubu hakigaragara amavideo bagiye banyuza muri iriya groupe yabo bitaga Rich Gangs, nibwo naje kuvuga ati burya wa mukobwa ntago yoroshye. Yari afite impano zo gukina filimi, ariko hari n'izindi mpano zo gukina ibindi bintu ntavuze yari yiyishemo guys. Rero ibi bintu ntago bikwiye ku banyarwandakazi. Umukobwa mwiza nk'uriya ubereye u Rwanda, umwari w'u Rwanda rwose rwa Gasabo, ntago byari ngombwa ko rwose biyandarika bene kariya kageni. Rero guys, mureke twirinde ibi bintu, kuko njye naje kubona ibi bintu ni amakosa akomeye kandi n'amafuti biri mu bintu bigize ibyaha guys. Nubwo ibitsina ari ibyanyu, ariko ntago ari ngombwa kubishyira ku karubanda. Ari ngombwa kubishyira ku karubanda guys. Mureke twirinde gukora ibi byaha dukoreshwa n'imbuga nkoranyambaga. Hari ikiganiro nabahaye kare guys, nabivuzeho ndababwira ati ibi bintu rero tubikora tuzi ngo ni imikino, ngo tuzi ngo turi gutwika ngo za social media, ariko guys bigira ingaruka. Mureke tubyirinde, dukore ibintu binyuze mu mucyo. Imana ibintu byacu nibiha umugisha tuzagera kure. Twere gukora ibintu rero tubikoreshejwe no kuvuga ngo reka ngo ninambara ubusa ngo abantu bazankunda. Oya, hari igihe uzasanga amageragere ari gukunze. Rero mureke twirinde dukore ibintu binyuze mu mucyo. N'Imana buriya yarije promesinga ibintu byawe nyine ukagera kure kandi bitanyuze mu kwambara ubusa no kwiyandarika.
rero nk'ibisanzwe ngenda Kiyowa za nshuti zanjye bakunzi banjye, mbanza no gushimira umuntu wese wakoze subscribe kuri Kiyo TV, nawe utarayikora ntabwo wacikawe, gera kuri Kiyo TV ukore subscribe, ukandi like, usharing no video kugira ngo igere kure, uburyo mu minsi iri imbere hari filime nziza cyane ndi kubategurira bita Intambara y'Urukundo, hakaba n'indi filime bita Ahazaza series. Rero guys, nimukomeza kunshyigikira tuzagerana kuri byinshi, nzagenda mbereka ibintu byinshi bya danje, mbakubita amavlog, mbakubita amapranka, amakomedi ndetse n'amafilime meza cyane. Mukomeze rero mwe munsapotinge, ubundi mbereke utuntu nikorera. Ciao ciao, ndabakunda cyane.